usangane imitima kwemera gukunde uretse roho wawe byose bishya isabuze kwibuka dusabe wamasha mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe urukundo rutunganye kwemera iteka kwa Yesu Kristo umwami wacu amen. Murakoze cyane ndango wenda dutangira twakibwira abadukurikiye. Ngiye nitwa Donati Nkurikiyimana ndi umukarismatike wasenderejwe nkaba n'umunyamuryango umwe mu bagize groupe Mpwezimana isoko y'ubuzima. Twakomeza uburyo bwanjye bugakomeza. Nitwa Leonsia Mukamana nkaba ndi umukristo gatolika by'umwihariko nkaba ndi vice presidente wa groupe Mpwezimana isoko y'ubuzima. Abambarizwa muri diocese ya Kibungo. Nitwa Placide Twaje Amahoro ndi umuyobozi w'umuryango w'Impuhwe z'Imana mu Rwanda ufite icyicaro i Kabuga ku ngoro y'Impuhwe z'Imana, nkabambarizwa muri Paroisse Cathedrale Mutagatifu Michael muri Archdiocese ya Kigali. Murakoze, nitwa Habimana Yohani Batista mvuka diocese ya Butare, nkaba ndi fondateur wa groupe Impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima. Murakoze. Barakoze cyane kutwibwira, ngira ngo twese turaziranye no tutangira ikiganiro twese tuziranye. Nyakubahwa umuyobozi w'umuryango w'Impuhwe z'Imana, kenshi twumva Impuhwe z'Imana ku ahantu hatandukanye, si n'ubwa mbere burese dukurikiye yumvishe ijambo impuhwe. Ese umuntu yumvishe Impuhwe z'Imana niki cyakwiye kuzamuka mu mutima we, niki kintu yakwiye kuba ahita yumva muri we? Dufashe kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Murakoze. Murakoze cyane. Impuhwe z'Imana cyangwa impuhwe ni ijambo riboneka muri Bibiliya ntagatifu, ni ijambo rikoreshwa kenshi cyane, ribonekamo inshuro hafi zirenga inshuro 400 arizo zerekana urukundo Imana ifitiye abantu. Kenshi rero impuhwe, iyo umuntu avuga impuhwe aba ashaka kugaragaza urukundo Imana yagiriye abantu, hakaba n'igihe dutekereza ko wenda impuhwe zakumvikanira nko ku bwonko cyangwa ku mutima cyangwa ku bindi bice by'umubiri. Iyo dushaka kuzivuga neza ntabwo twibanda ku bwonko busa nkaho bukora ikintu cyo gutekereza, ariko impuhwe ziva mu marangamutima. Dufate nk'umubyeyi, umubyeyi kenshi ashobora kuba atari kumwe n'umwana we, umwana we ari kure, ariko yajya kumva umwana we yagize ikibazo, akumva amabere arikoze. Impuhwe zikumvikanira muri ayo mabere kuko habaho communication, umushyikirano hagati y'umubyeyi n'umwana nubwo baba bategeranye. Impuhwe kandi zishobora kumvikana mu mutima. Igihe ufite igishyika ukumva umutima uradihagura, ukumva umutima wavuye mu gitereko, kubera ko hari ikintu ubona
kigusaba kugira impuhwe, kigusaba kugira imbabazi nk'umuntu ugiye kugira ikibazo. Ahanini nanone hari n'igihe impuhwe zumvikanira mu mara, igihe umuntu abona hari umuntu ugiye guhura n'ikibazo akeneye impuhwe, izo mpuhwe amara akayagara, yewe hari n'igihe bituma n'umuntu ashobora no gucisha epfo. Mu kinyarwanda gisanzwe murabizi ko umuntu ashobora kubura amahoro akajya kwituma kubera ko yumva yabuze amahoro. Noneho rero ku babyeyi nyirizina, mwibuke ko impuhwe zumvikanira muri nyababyeyi ku buryo wa mushyikirano uri hagati y'umubyeyi n'umwana, umubyeyi ashobora kumva nyababyeyi yabuze amahoro yavuye mu gitereko, ubwo ni wa mushyikirano umwana we yagize ikibazo. Imana rero nayo idufata nk'abana bayo, turi abana b'Imana. Iyo turi kugwa mu cyaha Sekibi agenda aturoha mu rwobo, reba umuntu ugiye kugwa mu rwobo, umuntu amugirira impuhwe akavuga ati arapfuye. Imana rero mu rwobo ishaka kurudukuramo ikoresheje impuhwe. Iyo rero turi kugwa mu cyaha dukeneye ko impuhwe z'Imana zitugeraho, nyababyeyi y'Imana irayagara. Amabere ntabwo nkaho kuvuga ngo amabere y'Imana arikora. Ubwo buryo bw'uko Imana ibyumva ni nk'uko umubyeyi yumva ibyo ngibyo byose bimubaho igihe umwana we agiye guhura n'ikibazo. Dukeneye rero impuhwe z'Imana muri ubwo buryo bw'uko umubyeyi yita ku mwana we kugira ngo tubeho tuve mu cyaha. Murakoze cyane, ngira ngo wenda urese udukurikiye yumvise neza iyo umuntu avuze impuhwe icyo yagakwiye kubatekereza. Ni byiza cyane, ngira ngo wenda njye uko nabyumvise nimba ntibeshye uko njye nabyumvise bisavuga ngo Imana idukunda nk'uko umubyeyi akunda umwana we kurusha uko umubyeyi akunda umwana we. Byumvikane rero ko iyo tugeze aho rukomeye nk'ukuntu umubyeyi agira igisi ku mwana, n'Imana ni kubitureba. Murakoze. Hanyuma se wenda abadukurikiye nk'uko nanjye mbyibaza, wenda hari benshi batabizi, umuryango w'impuhwe z'Imana wageze mu Rwanda ryari, cyangwa watangiye washinzwe mu Rwanda ryari? Murakoze cyane. Umuryango w'impuhwe z'Imana ni umuryango wa Action Catholique nyine ubu ngubu uzwi, umaze gukwira hirya no hino mu Rwanda mu madiyoseze hose urimo. Kuba warageze mu Rwanda rero ni amateka maremare. Mwibuke ko igihugu cyacu cyahuye n'ibibazo kuva mu myaka y'1990 hatera intambara mu Rwanda, ubwo hatangiraga no kuba ubwicanyi bukabije, abantu batumvikana basubiranamo. Nibwo abantu rero batangiye gushyiraho amatsinda yo kujya biyambaza impuhwe z'Imana, cyane cyane bahereye no ku nyigisho ntagatifu, ku bitabo, kuri Bibiliya no ku zindi nyigisho za Kiliziya. Mu mwaka rero w'1992 nibwo hasohotse agatabo kitwa kwiyambaza impuhwe z'Imana, mukunda kubona abantu benshi bifashisha. Kari karimo inyandiko za Mutagatifu Mama Faustine. Aho ngaho rero abantu nibwo bari bamaze gutera imbere mu buryo bwo kwiyambaza impuhwe z'Imana, ariko mu by'ukuri nta muryango wari uriho. Bari bafite amatsinda anyuranye. Nyuma rero mu mwaka w'igihumbi hafi 1994 abantu bagiye bava hirya no hino baje mu Rwanda, basanga ba bantu bari basanzwe bafite amatsinda yiyambaza impuhwe z'Imana, ariko bakaba bari bafite uburyo babaga mu muryango w'impuhwe z'Imana hanze bifashishije inyandiko za Mutagatifu Mama Faustine. Nibwo rero bafatanyije n'abantu bari basanzwe mu Rwanda bakora umuryango, bakoze amatsinda n'ubundi ameze nk'uko nguko bakomeza gusenga, ariko bashaka gushyiraho umuryango w'impuhwe z'Imana. Bifashisha rero akanyamakuru ka Mutagatifu Mama Faustine muri uwo mwaka w'1997 cyane nibwo bagize imbaraga
1998 kugera mu mwaka w'ibihumbi 2000 batangira gushyiraho amagurupe akomeye n'amahugurwa ko urebye umuryango w'impuhwe z'Imana wabaye nk'aho uvukira muri diyoseze ya Nyundo. Ku bantu bari bavuye muri Congo baraza bafatanya n'abari basanzwe i Kigali, hanyuma umuryango w'impuhwe z'Imana ufata noneho indi ntera, ufata imbaraga, witwa umuryango w'impuhwe z'Imana. Icyo gihe hariho rero amatsinda atandukanye, abantu gurupe yo kugenda yamamaza umuryango mu madiyoseze. Icyo gihe batangiriye hari diyoseze ya Byumba, diyoseze ya Nyundo nk'uko bisanzwe, hanyuma diyoseze ya Gikongoro na Butare, na hano muri Kigali ni Kigali. Noneho icyo gihe bashyiraho amakomite y'amadiyoseze, nuko yagiye ajyaho. Mu mwaka rero w'ibihumbi 2017 mu by'ukuri nibwo hagiyeho komite yemewe y'urwego rw'igihugu, nibwo hagiyeho komite, ariko ubwo umuryango mu by'ukuri watangiranye n'ayo mateka, abantu bagenda bajya mu magurupe atandukanye kugira ngo bashinga umuryango w'impuhwe z'Imana. Akanyamakuru ka Mutagatifu Mama Faustin niko kaje, abantu bamaze kubona icyo gitabo niko kabikemuye, aho Yezu yavugaga ngo ategetse ko habaho umuryango uzamamaza impuhwe z'Imana. Iyo urebye ku ngingo yako, ni ingingo ya 438, Yezu ategetse ko habaho umuryango wamamaza impuhwe z'Imana kandi ukaziyambaza. Icyo gihe rero bihita bikuraho rwa rujijo rwose rw'abantu bajyaga mu magurupe atandukanye bari no mu yindi miryango ya Action Catholique. Byumvikana ko umuryango wa Action Catholique, umuryango w'impuhwe z'Imana, ufata umurongo neza. Arakoze umuyobozi w'umuryango w'impuhwe z'Imana. Wenda ikindi kibazo umuntu wese yakibaza udukurikiye, cyangwa se nanjye nibaza, wenda umuryango washingiye, twumvise ko mu ijambo rimwe byatangiye n'amateka igihugu cyacu cyanyuzemo mu 1994, hanyuma bigakomeza kugera muri 2017 aho hagiyeho komite koko mu rwego au niveau national y'umuryango, na n'ubu ngubu bikaba bigikomeje umuryango w'impuhwe z'Imana mu Rwanda. Wakomeje ku gatabo ka Mutagatifu Mama Faustin ko kwiyambaza impuhwe z'Imana. Tugende muri ako gatabo hari aho byanditse, ndetse ariko no mu nyigisho zitandukanye ari za Kiliziya ndetse n'ahandi, buri wese yigira inyigisho z'iyobokamana, baravuga ngo Imana ni nyamwe kandi nyiribambe. Mama Faustin akomeza ndetse itinda kurakara kandi ikagira n'urugwiro. Kuba Imana ari nyamwe kandi ikaba nyiribambe, umuntu ashobora kubyumva nabi akagira ngo kugikanya ibyaha ntacyo bitwaye, kubera Imana ni nyamwe, ni nyiribambe, itinda kurakara. Ni nka bavuze ngo Imana ntabwo irakara. Ibyo ntabwo abantu twabyitwaza bigatuma umuntu atandukira cyane akavuga ngo igihe cyose nzagarukira Imana izambabarira. Yego, ndagushimiye. Imana ni nyampuhwe kandi ni nyiribambe. Mu by'ukuri mu rindi jambo rimwe, Imana ni umubyeyi. Umubyeyi rero ntabwo areka umwana we yitura mu cyondo, ntabwo areka umwana we yikoza ibyo ashatse byose, amuha gahunda akurikiza. Mu by'ukuri Imana yatanze uburenganzira, yahaye umuntu ubwigenge, imuha n'ubwenge, yewe imuha n'ubushake, ariko ni Imana umubyeyi, aba mwiza kandi akagira n'igihe cyo guhana. Ntabwo rero bivuga ko Imana ari inyampuhwe kandi ikaba nyiribambe ko umuntu agomba kwikorera ibyo ashatse kuko izamubabarira, ahubwo igenda yerekana umuntu muri bwa burenganzira imuhaye, bwa bwigenge imuhaye bwo gukora icyiza. Muzi no muri Bibiliya, iyo urebye mu gitabo cy'ivugururamategeko umutwe wa 30 bavuga ngo mbashyize imbere ikibi n'icyiza, urupfu n'ubugingo, kugira ngo mubashe
nimuhitamo neza muzagere mu gihugu n'abasezeranije. Ariko ikongera ikababwira mu gihe cyo gusoza uwo mutwe ngo muhitemo ubugingo, muhitemo icyiza kugira ngo mubashe kugera muri icyo gihugu n'abasezeranije. Aha ngaha rero Imana itubwira, ntabwo itubwira kwikorera ibyo dushatse tujya mu bibi, ahubwo iratubwira ngo muhitemo icyiza kugira ngo mubashe kugirana umushyikirano nawe. N'umubyeyi nawe arakubwira ati baho neza nk'uko nanjye mbaho, kugira ngo tubashe kugirana umushyikirano nk'umwana n'umubyeyi. Umwana rero wigira icyigomeke ntabwo aba atakaje uburyo bwo kuba umwana nyamwana, aba atangiye kwigira ikirara. Umwana w'ikirara nawe murumva aba atandukanye n'umubyeyi. Murakoze cyane. Ijambo ku Imana ari umubyeyi ryagarutse kenshi, kandi koko ni byiza abadukurikiranye bose babyumve. Imana ni umubyeyi wacu, kandi nk'uko umubyeyi yifuriza umwana icyiza, ni nako Imana itwifuriza ko tuba mu buzima bwiza. Agarutse ku kantu ngo yo no guhana Imana irahana. Nk'uko umubyeyi anyuza akanyafu ku mwana, n'Imana nayo ngira ngo iyo twatandukiye two tunyafu tubaho. Murakoze. Wenda turaza kugarukaho mudufashe gusobanukirwa n'ibindi mu kanya. Reka nyakubahwa, turi kumwe na fondateri w'umuryango Groupe Impuhwe z'Imana, isoko ya Groupe Impuhwe z'Imana, isoko y'ubuzima. Ni groupe imwe mu zigize umuryango w'Impuhwe z'Imana mu Rwanda. Reka wenda adufashe nayo gusobanukirwa n'ibingibi bitandukanye. Iyi groupe umuntu abyumvise, ese iyi groupe ifite ubutumwa butandukanye n'ubw'umuryango, cyangwa se nube ubutumwa bwihariye Groupe Impuhwe z'Imana, isoko y'ubuzima ifite? Murakoze. Groupe Impuhwe z'Imana, isoko y'ubuzima, mbere y'uko ibaho, nk'uko nyakubahwa perezida w'umuryango w'Impuhwe z'Imana mu Rwanda yabivuze, habanje kubaho amatsinda yambaza Impuhwe z'Imana kandi akazamamaza. Muri urwo rwego rero ndi umwe mu bantu batangije amatsinda y'abiyambaza Impuhwe z'Imana kandi bakazamamaza muri diocese ya Cyangugu, Gikongoro, Butare ni muri paruwasi mvukamo, n'indi paruwasi bihari imbibi ya paruwasi ya Magi, paruwasi mvukamo ni Kiramugogo. Ubutumwa bwa nabukomeje n'ubundi muri diocese ya Gikongoro, paruwasi Katedrali, paruwasi ya Mbuga, paruwasi ya Kitabi, paruwasi ya Gatare. Ubu ngarutse inyuma gato muri Cyangugu kugira ngo wenda abakurikiranye ikiganiro babyumve, kuko benshi n'urubyiruko, abenshi n'abamama badukurikirana kuri channel yacu YouTube Impuhwe z'Imana, isoko y'ubuzima. Ni paruwasi Katedrali ya Cyangugu, paruwasi ya Mibirizi, paruwasi ya Mushaka, paruwasi ya Mashyuzi, paruwasi ya Nyabitimbo. Ubwo narindenzeho n'indi paruwasi imwe yavutse nyuma yari santarari ya Nyakabuye na paruwasi ya Rasana. Ariko icyo gihe nagiyeyo itaraba paruwasi yari santarari ya Rasana, ariko bikaba no mu masantarari y'ayo maparuwasi. Muri urwo rwego rero uko nagenda ndushaho gucengera iryo yobera ry'Impuhwe z'Imana nkomora ku kanyamakuru ka Mutagatifu Mama Faustina, byabaye ngombwa ko hari abo abavutse muri ayo matsinda bagiye bajya kwiga, bamwe bakaba bari hanze y'igihugu. Noneho uburyo kubahuza nk'abantu twatangiranye ubutumwa, mbona bisa nk'aho hari uburyo bigoye, ariko nza kwibuka ko uburyo bw'ikoranabuhanga bushobora kumfasha gusangira nabo isengesho, cyane cyane aho baba bari kuri ya saa ya 9 twese tugahura online, tukaba twazirikana Impuhwe z'Imana tubikesheje kakanyamakuru ka Mama Faustina. Nuguba rero kubijyanye na Groupe Impuhwe z'Imana n'umuryango w'Impuhwe z'Imana, n'ubundi ntabwo naba ndumwe muri membre ba fondateri b'umuryango w'Impuhwe z'Imana mu Rwanda ngo ubutumwa bwe bunyuranije n'umuryango w'Impuhwe z'Imana. Umuryango w'Impuhwe z'Imana n'umubyeyi utubyara, kandi ni naho tuvoma ubwo buzima, ni naho navuga ngo niryo soko tuvomamo za Mpuhwe z'Imana twiyambaza kandi tukamamaza dukoresheje buno buryo bw'ikoranabuhanga. Murakoze. Murakoze cyane. Ngira ngo wenda nimba mbyumvise neza mutubwiye kuko ni nk'agashami k'umuryango
namwe muri abana b'umuryango mufite ubutumwa busa n'ubw'umuryango w'impuhwe z'Imana, namwe mukaba bamwe nyine bafasha kugira ngo ubwo butumwa burusheho kugenda neza bugaba n'amashami mu buryo butandukanye. Ariko umuntu hari ikindi kibazo ashobora kwibaza, wenda kuki mwahisemo kwita iyi groupe ngo ni groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima? Kubera wenda ese namwe nama yerekwa nk'aya mu Faustin, ko mu Faustin yagiye agira amayerekwa menshi, kavuga ngo ntegetse ko habaho umuryango wiyambaza impuhwe z'Imana kandi ukanazamamaza, agagira amayerekwa menshi byinshi dufite mu gatabo n'ubutumwa afite n'ubwo yagiye akura mu mayerekwa. Ese namwe wenda yaba ari amayerekwa yabaye ngo mugahabwa iryo zina, cyangwa niba atari ibyo se kuki mwahisemo kugira ngo iyo groupe yitwe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima? Murakoze. Urakoze. Ubundi groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima, ubundi amazi agira isoko, nkuko nari nabivuze ngo groupe umuryango w'impuhwe z'Imana niyo soko. Groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima ivomamo ubuzima cyangwa se ivomamo bwa butumwa ikajya kubwamamaza ikoresheje buno buryo bw'ikoranabuhanga. Ku bijyanye rero na groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima, kugira ngo tuyite groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima, no mu bisabisho dukura muri aka kanyamakuru cyangwa se dukuramo muri aka gatabo k'umuryango w'impuhwe z'Imana, mu bisingizo by'impuhwe z'Imana hari bavuga ngo impuhwe z'Imana soko y'ibitangaza. Ni ukuvuga ngo mu mpuhwe z'Imana niho dukuramo ubuzima, kuko urebye imibereho ya muntu n'imiterere y'ubuzima bw'iyi si bigaragaza yuko habayeho nta mpuhwe z'Imana. Ku bakristo twemera Imana ndetse n'abadukurikiye bari hirya no hino ku isi, nta wazabona ubwami bw'ijuru aribwo duharanira, kuko byanze bidusaba kwiyambaza za mpuhwe z'Imana twisabira kandi dusabira n'isi yose. Twaje kubona rero tubona nta rindi zina rishobora kubera ino groupe yacu sibye groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima. Murakoze. Murakoze cyane. Wenda abadukurikiye ngira ngo nanjye nishobora gusobanukirwa neza umuntu koko akeneye impuhwe z'Imana, kuba umuntu abyuka bikemera, kuba wenda n'iri toto mumbonana mu cyabona n'abandi badukurikiye no kubera impuhwe z'Imana, kuba umuntu yabyutse bikemera, agenda bikemera. Wenda mu ijambo rimwe umuntu akeneye impuhwe z'Imana kurusha uko dukeneye umwuka duhumeka. Wenda abadukurikiye bumve neza ubwo buremere bw'ukuntu ukeneye impuhwe z'Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Murakoze. Turi kumwe hano n'undi mumama, n'umwe mu bayobozi ba groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima. Ndagira ngo wenda nawe adufashe gusobanukirwa n'ibi ngibi. Umurebye mu bigaragara ni umumama usa naho wenda ntabwo akuze, ariko ni umumama mukuru, yanyura mu byiciro bitandukanye, aba urubyiruko, agera ashinga urugo. Ni byiza, ariko akomeza nyine kugira iyo nyota, nicyo kinyotera, niyo passion yo gukomeza kogeza impuhwe z'Imana ngo zikwire hose. Ese ni iki cyagufashije muri urwo rugendo rwawe rw'ubuto bwawe ndetse n'igihe cyo kubura urubyiruko no muri iyi myaka ugezemo, umama ushinze urugo n'abana? Wenda sinzi no gutayivuza, ariko ngira ngo niko bimeze. Ni iki cyagufasha kugira ngo n'iyi saha ube ikikomeye ku butumwa bwo kogeza impuhwe z'Imana? Urakoze cyane. Nk'uko ubivuze, ndi umumama ufite umugabo n'abana batatu. Urumva ko ntabwo ngira urubyiruko, imyaka y'urubyiruko narayirenze. Rero ikintu gifasha umuntu cyangwa se yewe nkanjye nka Leonsi, icyamfashije ni ugukomera ku Mana. Iyo ukunda umuntu, twese turabizi, bakunze kuvuga ku rukundo rw'Imana n'urw'umubyeyi akunda umwana we cyangwa abana be. Iyo ukunda umuntu wirinda kumubabaza. Sinzi ko mubyumva. Ntabwo wakunda umuntu ngo ukore icyo yanga. Rero icyo kintu kimba ku mutima, nkumva ntinya icyatuma mbabaza Imana. Imana iradukunda bavandimwe, Imana iradukunda,
iyo urebye ibibera ku isi ukareba n'urukundo rw'Imana nk'uko twavuze impuhwe z'Imana dufite, impuhwe ni urukundo bumwe. Imana rero kubera ko idukunda natwe twagakunze nyine Imana tukareka kwibabaza. Umwana mwiza warezwe n'ababyeyi be ahora niyo atari kumwe nabo ahora yirinda gukora iki umubyeyi we yanga, akavuga ati ibi bintu mama arabyanga ntabwo nabikora. Rero mu buto bwanjye mu byirukire mu kubyiruka kwanjye nakuze ntinya ikintu cyababaza Imana, nkaba mvuga ngo niba ngiye no kubeshya ntabwo ko abantu benshi bakunda kubeshya, urabona ninabeshya ntawe uri uwo mbeshya ntari bubimenye ariko Imana irabibona. Ngo igihe cyose ugakura ukagenda uzi ku ijisho ry'Imana rikuri. Iyo rero uzi ku ijisho ry'Imana rikurebe wirinda no gukora icyo y'Imana yawe. Ibyo niba umuntu akugezeho yenda ari mu kaga ukavuga murabizi wenda ugahura n'umuntu usaba ubufasha kuvuga ngo simbushoboye, ugatekereza ariko ubu simbishoboye, harya Imana ko mubwiye ko ntabishoboye, buri Imana yo ntibona ko mbishoboye. Ibwo buzima rero nakomeje gukuriramo bwatumye nkatinya ikibi, nkatinya icyatuma Imana tugirana umubano mubi. Noneho sinavuga ko ndi umutagatifu, umuntu ashobora gucumura, ariko igihe cyose navuga ngiye kuryama nkavuga ngo ariko Mana ubu kuva mu gitondo harya nakoze iby'Imana ishaka, hakora ikintu cyitwa nko kwisuzuma. Ese Imana ko ababyeyi banjye nagize amahirwe yo kubyarwa n'ababyeyi b'Abakristo batari cyane badakomeye mu Bukristo cyane, ariko badutozaga kujya mu misa, tukajya mu misa, noneho twajya no kuryama tugasenga, twajya no kuryama tugasenga, twajya no kurya tugasenga. Ibyo rero bigafasha cyagiye ngiye kuryama simbe nakwinjira mu buriri ntasenze. Ntabwo rero iyo wakoze ibintu bibi cyane sinzi ko bigufasha, biguha morale yo gusenga y'Imana uzi ko yanga ikibi. Ibyo rero nibyo bintu ngewe navuga nk'icyamfashe nka motivasiyo yanjye yo gukura, nkaba ngejeje iki gihe ku myaka yanjye ndaburaho igihe gito kugira ngo yuzure 40, numva ko ntari umwana, hanyuma bikamfasha kumva ko nyikomeye ku Mana. Kandi mu by'ukuri bavandimwe yenda n'abashobora kunyumva, iyo ukomeye ku Mana nayo iyo ukomeye ku Mana, niyo ugeze mu kaga, niyo ugeze aho rukomeye uyisanga uvuga uti Mana nubwo naba naragucumuyeho ariko wibuke ko ari wowe inshuti yanjye, wibuke ko ari wowe niringiye, hanyuma ungirire impuhwe. Bigatuma rero rwose numva mu buzima bwanjye bwose sinzi igihe nsigaje ku isi, ariko numva igihe cyose nzavira ku isi nzaba ngira inshuti y'Imana. Arakoze cyane mama Leonsi, murakoze muduhaye password. Wenda buri wese dukurikiye afite ibyo yagiye akuramo ku giti cye, ariko yavuze ngo burya iyo ukunda umuntu wirinda kumubabaza. Ashatse kubigiranya n'urukundo. Abantu bose dukurikiye wenda buri wese arakunda, ukiri umwana mutoya wenda akunda ababyeyi, abasore n'inkumi barabo barakundana, n'abagabo bakundana n'abagore babo. Ati iyo ukunda umuntu by'ukuri wirinda kumubabaza. Ati nanjye muri urwo rwego kubera ko nakundaga Imana cyane nahoraga numva ntashaka kwibabaza, bigatuma ni nayo mpamvu naka gakiregeshwa na gutya meze n'ugutya mubona nk'ibikomeyemo, nicyo cyamfashije. Arakomeza kandi ngo burya ngo twirinde gutinya amaso y'abantu, kenshi arige dukora ibintu ukibaza ntabwo bari kundeba, ariko twirengagiza igikomeye cyane ijisho ry'Imana. Atwibutsa rero akantu k'ingenzi, tugerageze ugiye gukora ibintu bibi kuko hari Imana itagihishwa, hari Imana ushobora kujya mu cyumba ugacuma muzi ngo ntabwo ari kukureba, ariko hari Imana irebera hose icyarimwe, omnipresent, omnipotent, Imana ishobora byose, ibera hose icyarimwe, byose ibireba. Aratubwira kandi umunsi uko wije jya ukora evaluation urebe ati se uyu munsi nabanyute n'Imana, ese ubuzima nanyuzemo niremo uyu munsi bushimisha Imana. Ibyo ngibyo bizadufasha.
kandi ntiyabuze no gukomoza ku ruhare rw'ababyeyi mu gushyigikira abana kubafasha kuyoboka Imana, avuga ati ababyeyi banjye bari abakristo batubwira kujya mu misa kandi nimugura bakadufasha gukora isengesho. Urakoze cyane. Uyu mumama rero murebye ntabwo urumva yatubwiye ko agiye kugira imyaka 40, mvuze ngo aracyari n'umwana ntabwo namusuzuguye, ambabarire n'abanyumva ntibanyumve nabe, ariko ntabwo arasiga urubyiruko cyane ku buryo afite natwe icyo yaduhereza, bagaje yahereza urubyiruko. Ni nk'ikihe kintu nk'umuyobozi wa groupe Impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima, nihe message niwe butumwa wahereza wadukurikiye, ariko by'umwihariko urubyiruko? Urakoze cyane. Umbajije ikibazo gihora kimpangayikishije mu mutima, ya numva mfite umutwaro w'urubyiruko. Urubyiruko kubera n'isi turimo, n'iterambere n'ikoranabuhanga, n'ibyo kera twebwe twabaga dutinya tutazi n'ibyo ari byo, ariko bo kubera ikoranabuhanga byose biri ku mugaragaro, bigatuma hari n'urubyiruko nta matsiko bagifite, ibintu byose biri kuri telefone, kuri televiziyo, indirimbo n'ibyo byose. Wenda twebwe twakuriraga mu gihe utabona n'izo smartphone zari zitarabaho, nubwo wanyise muto ariko igihe cyacu zari zitarabaho. Abana rero b'iki gihe ikintu cyangwa se babyiruka, urubyiruko nabagira inama y'uko gukorera Imana, iyo umuntu ateye gukorera Imana bisaba guhora umeze nk'umuhinzi wagiye mu murima agatera imbuto, ni indabyo wateye, ni imbuto zera tukazisarura. Noneho iyo uhinze ntubagare, ntuvomere, ntukireho ifumbire, ntabwo urubuto rukura neza. Gusenga rero ntabwo usenga uyu munsi ngo nagiye mu misa hanyuma birabaye. Sinzi niba byumvikana neza. Bisaba ngo dusenge kandi dusabe Imana kuduha imbaraga. Urubyiruko urushaho gusenga kugira ngo Imana ibambike imbaraga zo kunesha ibigeragezo barimo, kuko urubyiruko rurageragezwa muri iyi minsi. Umusore wa kera n'umukobwa w'inkumi wa kera ntabwo mwavuganaga nk'uko muvugana uyu munsi. Yashoboraga kwandika niba ari ukazayibona hashize iminsi, ariko uyu munsi bajya bakunda gushyiraho akantu, utuntu ku ma WhatsApp berekana umukobwa w'inkumi n'umusore bateretana bari nko munsi y'igiti, sinzi ko mwari mwakabona kuko. Ariko uyu munsi aranabikubwira kuri telefone ibyo ashatse kukubwira. Murahurira hehe? Muri sorti, murahurira ahantu hose, muravugana kuri telefone. Birasaba izindi mbaraga Imana ikwiriye kwambika urubyiruko rwacu. Hakabaho n'amagurupe, amatsinda y'abantu basenga. Ni ukuri urubyiruko rukitabira gurupe zo gusenga. Nibuka nkiri umwana nari umurejiyo, nkajya no mu basaveri. Ziriya gurupe zo gusenga ubona zitagifite imbaraga nka kera. Ziriya gurupe zatumaga umuntu aba ahugira muri za gurupe, mu gusenga, muri za muvoma runaka, bigatuma atabona umwanya wo kujya mu bimurangaza cyane. Rero nashishikariza urubyiruko kwegera gurupe zisenga, bagasenga, ariko natwe tukarushaho kubasabira abarenze imyaka y'urubyiruko, ndavuga turi kumwe n'abandi, kuko urubyiruko rufite ibigeragezo birenze ibyo twe twanyuzemo tukiri batoya. Rero navuga ko inama nabagira ni ugusenga, isengesho bakarigira nk'intwaro, kugira ngo Imana nayo koko ibabe hafi, ibambike imbaraga zo kunesha ibigeragezo. Arakoze cyane. Tugira inama nk'urubyiruko yo kujya mu miryango y'abasenga, twashobora kwegera Imana mu isengesho kugira ngo nayo mu mpuhwe zayo irusheho nyine kudufasha gutsinda ibigeragezo. Agarutse ku kantu ngo urubyiruko ruhana ibigeragezo byinshi ugereranyije hari na kera, bitewe hari n'ihindagurika ry'imibereho y'iyi minsi, kandi koko nibyo. Ariko kandi
wenda hari ngize icyo nongeraho burya uhamba kamera ahora n'isuka ku rutugu ngira ngo ntago urugendo rw'ubukristo ari ibintu twavuga ngo ubu nabaye umukristo byakunze ahubwo ni ibintu bya buri gihe nko yatubwiye mu kibazo twamaje mu kanya cyabanje ngo kore evaluation y'umunsi ni ibintu umuntu ahora afata umwanzuro mu gitondo uyu munsi ngomba kuba mwiza none kurusha ejo hashize ndetse ukabisaba n'Imana ati Nyagasani umfashe kuba neza uyu munsi kuba mwiza uyu munsi kurusha ejo hashize urakoze cyane ahaye n'ubutumwa abandi badukurikiye batari urubyiruko kurushaho kudusabira gusabira urubyiruko kugira ngo barusheho kubona kwambikwa imbaraga zibashoboza gutsinda ibigeragezo urakoze reka tugaruke wenda ku muyobozi w'umuryango w'impuhwe z'Imana mu Rwanda tukivuga ku rubyiruko ngewe nkuko nundi wende si yabitekereza iyo urebye Mama Faustina bona mu guhabwa ubutumwa kwe ni umwe mu batagatifu abatagatifu bari bakiri abana yari umukobwa w'inkumi ugeze muri ya myaka ye abo ngubu mbese yari umwana w'imyaka ye mba twavuga yari umwana uhiye n'ibigaragara ku mafoto n'iki byose ibyo rero byose tugenda tubizanamo ako karakanyuzemo ibyo byose hagiye tugenda tubikubitana mugasanga wenda igena mibereho n'iki biratugora ese kubera iki ubundi Imana yahisemo Mama Faustina kandi yari akiri umwana urebye n'amashuri nta mashuri menshi yari afite wenda ngo uvuge ngo Imana yavuze ngo uriya afite amashuri menshi azakonveka abantu wenda afite igihagararo agize iki ibyo byose ntabwo byari birimo kuki Imana yahisemo Mama Faustina ntirebe padiri abapadiri hari abapadiri benshi kandi abapadiri abantu twubaha bafite uburyo baravansa imijyanye n'iyobokamana baravansa imijyanye ndetse n'ubwenge bw'isi busanzwe uwo nguwo wenda cyangwa musenyeri na papa wenda yumyiza kuri papa bari no kwivuga bita byumvikana ese kuki Imana yahisemo Mama Faustina kandi bigaragara umuntu uciriritse icyo ni icya mbere icya kabiri ese ntago biba imboga ntago wenda mutekereza ko byaye imbogamizi cyo kubutumwa butagiraho bugomba kugira neza kubera ko byahawe umuntu niba nabyita ngo uciriritse sinzi ukuntu abivuga ariko muri iyo context ikindi ese tugendeye ko Mama Faustina yahawe ubutumwa ari umukobwa mutoya urubyiruko kandi akanabushobora niki wenda mwahereza dukomeje kuri ibyo namwe ni nk'iye nama mwagira urubyiruko kugira ngo natwe tubashe gukora ubutumwa koko neza ku buryo bunyuze Imana nk'uko mutagatifu Mama Faustina yakoze ubutumwa kandi ku buryo bunogeye Imana murakoze cyane ndagushimiye cyane ibibazo mfashije nyine birakomeye ariko bifite ishingiro ryiza guhitamo Imana ihitamo mutagatifu Mama Faustina bigaragara ko hari impamvu mutagatifu Mama Faustina yari umukobwa mutoya yabaye umubikira afite imyaka 20 yewe aza no kwitaba Imana afite imyaka 33 nk'iyo Yesu yapfuye afite yavutse rero muri iki gihe cyacu nk'uko benshi babivuga yavutse mu 1905 aba umubikira winjiye no mu kigo cy'ababikira adafite amashuri menshi uko benshi byari bimeze yinjiyemo afite amashuri ni ukuvuga ngo yinjiye muri primaire mu mwaka w'1911 afite imyaka 7 1914 hatangira intambara y'isi yose urumva ntabwo yari gushobora gukomeza primaire ahubwo abantu batangiye kugenda bahunga hirya no hino cyane cyane ko igihugu cyabo cya Pologne cyari igihugu cyari kibasiwe n'intambara nta kindi gihe rero yigeze yongera kubona cyo kujya kwiga ahubwo icyatangiye nuko yakomeje gufasha umuryango we kugira ngo ubeho uburyo rero bwo kumuhitamo kubera n'ibyo byago byose byabaye kandi nuko imyaka ye yagendaga ajya gupfa mu 1938 cyari igihe nanone gisatira intambara ya kabiri y'isi yose ari ubutumwa bwa mbere burebana n'ibyabaye mu ntambara ya mbere y'isi yose ubutumwa bukomeza ku ntambara ya kabiri y'isi yose
kugira ngo abashe kubutanga no muri ubwo bubabare bwose. Ntabwo yabashije rero kwiga amashuri menshi nkurikije ikindi kibazo wambajije. Noneho ariko Imana niyo yonyine ifite uburenganzira bwo ihitamo uko ishaka, ariko nanone ikita ku baciye bugufi. Mu kwita ku baciye bugufi ni nabwo ibaha imbaraga, ikabaha imbaraga zituma babasha ahubwo kwemeza ibyo Imana yababwiye, kuko muzi kenshi ko bavuga ngo Imana iyo ikwemera ikwemeza no mu bandi. Iyo urebye inyandiko z'uriya mubikira yanditse, ni inyandiko zirimo ubuhanga buhanitse cyane ku buryo ubona ziri mu rwego rw'abahanga bize baminuje, kandi we yize amashuri 3 ya primaire. Nuko yari ubutumwa bwe bwari bumurikiwe n'Imana, ubutumwa bwe bugatangwa Imana ifite icyo ishaka kuzageza ku bantu, kuko Yesu yaramubwiye ati ibyo mubwira byose byandike. Natwe twibaza n'ukuntu ibyo byose yaba yarabyandikaga, yarize primaire amashuri 3, akabyandika byose bikaba byarabashije kutugeraho. Impapuro ziri ibitabo birimo ubuhanga bwinshi cyane. Imana rero yaramukomeje kuko ubutumwa bwayo yashakaga ko bugera ku bose, kandi bunyuze ku muntu uciye bugufi. Mwibuke Bikira Mariya, Gaburiyeli abonekera Bikira Mariya, nuko yavuze ati Imana yigaragariza abaciye bugufi kandi batinya Imana. Mama Faustina rero yavukiye mu muryango w'abakristo bakunda Imana kandi baciye bugufi. Aho ngaho rero niho yanyuze. Hanyuma ku birebana rero no kumva ko bwateshwa agaciro, Imana yarabukomeje irabukomeza nyine kubera ko ariyo yari iri kumwe nawe. Ikindi kubera ko ari urubyiruko, nko kuvuga urubyiruko, ndagira ngo ngaruke no ku kibazo wigeze kubaza Madamu Leoncia, nuko urubyiruko rugomba kugira umurongo rugenderaho. Ngira ngo icyo nababwira nuko Pawulo Mutagatifu yavuze ngo ibintu byose mbifitiye uburenganzira, ibintu byose mbifitiye uburenganzira, ariko byose siko bifitiye akamaro. Ku muntu rero w'urubyiruko usenga, umuntu wahawe n'ayo masakaramentu, ntabwo abona ko ibintu byose imbere ye bifitiye akamaro. Nari ndimo mbabwira ku kibazo kirebana n'inama naha urubyiruko. Pawulo Mutagatifu yaravuze ati byose mbifitiye uburenganzira, ibintu byose bindi imbere, yewe na buri muntu mukuru ibintu byose bimuri imbere, ariko byose siko bifitiye akamaro. Urubyiruko rero rugomba guhitamo ibifite akamaro, ntabwo rugomba gufata ibyo ari byo byose rubona imbere yabo. Mama Faustina rero nk'umukobwa wari muto cyane, yabaye mu muryango usenga. Urubyiruko rero narwo ruvukira mu miryango isenga, rukaba rugomba narwo kugerageza gufata indangagaciro z'iyo miryango isenga, ntirupfe gufata ibyo rubonye byose ngo rwumve, cyangwa imico ivuye hirya no hino ngo bumve ko bagomba kuyitwaza. Ni nacyo cyatumye Mama Faustina, yewe hari n'abandi babikira bagiye, cyangwa abandi bantu batoya bagiye bashyirwa mu rwego rw'abatagatifu, nka Teresa w'umwana Yesu yari afite imyaka mikeya cyane, yango nka 24, ntabwo yari ageze ku myaka ya Mutagatifu Mama Faustina. Nuko babaga mu muryango ufite indangagaciro. Urubyiruko rw'ubu ngubu rero nabwo mfite icyizere. Hari igihe kibaho cyirukanka gituma abantu bayagara muri byinshi, ariko uko tugenda dutanga inama zitandukanye ku rubyiruko, narwo ruzajya rugeraho rujye mu murongo, rushyire mu gaciro, rufate indangagaciro zirebana n'iyobokamana n'ubusabanyiramana na Bibiliya, hanyuma
rusubire ku murongo uburyo ruzagenda narwo rugirana inama hagati yabo. Ndabashimiye murakoze. Arakoze umuyobozi w'umuryango w'impuhwe z'Imana mu Rwanda ku nama agiriye urubyiruko, aravuga kandi ngo afite icyizere kandi koko ni koko natwe turagifite ko kirizi komeza kudufasha nk'umubyeyi iduhereza inyigisho zitandukanye, twizera ko urubyiruko rufite ahazaza heza ndetse no gukomeza gutera intambwe mu iyobokamana. Wenda reka ngaruke kuri fondateri akaba n'umujyanama mukuru wa groupe Impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima, mubaza ibibazo bibi dusa naho tugana no ku musozo. Ubundi muri Kiliziya Gatolika hari uburyo bumenyereye bwo gukora iyogezabutumwa muri misa mu miryango isanzwe usenga, ariko kuki mwebwe mwahisemo kwifashisha uburyo busanzwe busa naho butamenyereye muri Kiliziya Gatolika bw'ikoranabuhanga mu kwamamaza Impuhwe z'Imana mu Rwanda? Murakoze. Nubwo umubyeyi wacu Kiliziya bidakunze gukoresha ubwo buryo bw'ikoranabuhanga, nubwo wenda rimwe na rimwe ikoranabuhanga abantu bakunze kuryinjiraho muri iki gihe cya Covid, abantu batabasha kubona uburyo uhura mu makoraniro cyangwa se muri Kiliziya, ariko twari twatangiye gakeya. Ngira ngo mbere dutangira iyi groupe yari ku itariki 16 z'ukwezi kwa 3 2019 mbere ya Covid. Nari nabikubwiye mbere, ubundi no rwa rubyiruko nk'uko bakunze kubivuga, ahenshi mukoresha social media, mukoresha imbuga nkoranyambaga. Gusa hari ukuntu natekereje ndavuga ngo ese no muri rwa rubyiruko rumwe ntoza kuba baba bahamya b'Impuhwe z'Imana bajya ku rubuga, ese basanga yiki? Ni iki cyabafasha kwibuka kuba bashobora gutandukira inshingano biyemeje muri amasezerano bagiranye n'Imana muri batisima? Kuko iyo tugiye mu kanyamakuru ka Mama Faustina, byonyine kurangamira ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe yanditseho Yezu ndakwizera, dukuramo ingabire zitandukanye. Muri urwo rwego rero natekereje ko rwa rubyiruko babavandimwe wenda bafite utubazo babona baburiye umuti, ese abantu bamaze kwiheba babona ko ubuzima bwarangiye, byibuze nk'intego ya groupe Impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima, ubona ko yo upostinzeho nk'ijambo hari abantu bajya inbox bakakwandikira bakubwira ngo ni ukuri sinarinzi ko Imana ishobora kungirira impuhwe. Ubwo rero nkanjye kugira ngo mbitekereze, nabitekereje ingendeye ku byo mbona wenda kuri social media, ariko ntekereza ko babana ba Kiliziya, baba Kristo ba Kiliziya y'ejo hazaza, babandi wenda batagize amahirwe yo kubona iyobokamana cyangwa babagezaho iyobokamana, kugira ngo byibuze nabo baprofitireho babe babona inzira bacamo kugira ngo nabo baba abana ba Kiliziya cyangwa se baba babe abana mu muryango w'Impuhwe z'Imana cyangwa se mu muryango wa Kiliziya, mu muryango ari wo Kiliziya. Murakoze. Arakoze cyane fondateri wa groupe Impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima akaba n'umujyanama mukuru, avuze ati social media wasanga yaribaje iti iyo abantu bagiye ku rubyiruko cyane cyane by'umwihariko kukunda kuri social media, kandi ko imiterere ndetse n'igenero y'iminsi iri gusa gukoresha ikoranabuhanga cyane, abantu bagiye kuri social media ese babona ibintu bafasha kuyoboka Imana, gukomeza kwegera Imana kurushaho. Urakoze cyane kandi ndabashimira ku bw'igitekerezo. Murakoze cyane. Ngira ngo wenda dusoza reka nsabe buri wese agire wenda ubutumwa message mu ijambo rimwe mugambo makeya yagenera abadukurikiye muri aka kanya. Murakoze. Ngewe kubwanjye numva nabashishikariza abakurikirana iki kiganiro tugize ko batugana kuri channel ya YouTube na Facebook, ku buryo bajya bakurikirana n'ibiganiro bihanyuzwa, tukarushaho gukorera Imana no kugana Impuhwe z'Imana. Mu gusoza rero nk'uko bivuze, nagira ngo nongere mbabwire ko impuhwe ni irindi zina ry'Imana. Impuhwe ni urukundo. Iyo twumvise impuhwe kenshi mu mutima wacu turaruhuka kuko ziduha amahoro. Hanyuma
nkagira ngo mbwire abantu bose ko n'abantu bamamaza rero impuhwe z'Imana. Yesu yabahaye amasezerano. Iyo usomye mu kanyamakuru ka Mama Faustin atubwira ko azita ku muntu wese wamamaza impuhwe z'Imana ku ngingo y'igihumbi na 75 cyangwa 1540, ko azita ku muntu wese wamamaza impuhwe z'Imana. Nkaba ngira ngo rero nshishikarize abantu hafi ya bose, abenshi biyambaza impuhwe z'Imana mu matsinda, mu magurupe atandukanye, kuyoboka ahantu hari umuryango w'impuhwe z'Imana ufite icyicaro ku ngoro y'impuhwe z'Imana i Kabuga, ariko ukwiriye mu Rwanda hose mu maparuwase, mu madiyoseze, ku buryo amakuru y'umuryango w'impuhwe z'Imana aba ari hirya no hino. Tugerageze murakoze. Ngewe ku magambo nshobora gusozerezaho na ya Zaburi ya 144 umurongo wa 8 na Zaburi ya 188 kabiri ku kanyama cyangwa se ku katabo k'umuryango w'impuhwe z'Imana, ni kuri page ya 73. Uw'Imana ni nyampuhwe kandi nyiribambe, itinda kurakara kandi ikagira urugwiro, niyo mpamvu nzaririmba impuhwe za Nyagasani ubuziraherezo. Uwampa amahirwe wowe udukurikiranye nawe ukunga ubumwe nanjye tukaririmba impuhwe z'Imana isukuza. Barakoze cyane. Ngira ngo nanjye wenda mu gusoza ndashimira mwese mwafashe umwanya wanyu mukadukurikira muri iki kiganiro, kandi ndashimira na buri mwe wese wagize uruhare muri aba ngaba batanze ikiganiro. Imana y'amahoro ibaha umugisha n'ukuri. Yesu arabakunda murakarama. Ntimwibagirwe rero gukora subscribe, share na comment. Ufite ikibazo uracyandika kugira ngo, cyangwa se ukodeza na suggestion ya topic ifisa ko twazaganiraho, kugira ngo turusheho nyine gusobanukirwa no gucengerwa byimazeyo n'iyobera ry'impuhwe z'Imana. Reka dusabe Madamu Leonsi adusoreze n'isengesho. Mukomeze kuba mu rukundo rwa Kristo. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Kwizina ry'Imana Data n'Umwana n'Umutagatifu. Ndakuramutsa Mariya, Ushimana n'Imana, wayibujagwe bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, uradusabira twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. ndakuramutsa Mariya, Ushimana n'Imana, wayibujagwe bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, uradusabira twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Ushimana n'Imana, wayibujagwe bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, uradusabira twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mama Faustina Mutagatifu, Udusabire, Faustina Mutagatifu, udusabire, Faustina Mutagatifu, udusabire. dusabye umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.